Leta ihora ishishikariza Abanyarwanda baba muri diaspora gutekereza ku gihugu cyabibarutse no kugishakira amaboko binyuze mu ishoramari. Bamwe mu bumviye uyu muhamagaro batangiye kubyaza umusaruro amahirwe y'ishoramari u Rwanda rufite, ari nayo arufasha kugendera ku muvuduko mu iterambere. Tom Transfaza, sosiyete itanga serivisi zo gukodesha no kugurisha imodoka, gukodesha no kugurisha amazu yo guturamo, igaraje n'amasoko agezweho, ni imwe mu ngero z'ishoramari ryavuye muri diaspora rikaba rimaze gushinga imizi mu Rwanda. Mu myaka itatu imaze mu Rwanda, yinjiye mu mikoranire n'abantu n'ibigo bitandukanye bigamije kuyifasha kwamamaza ibikorwa byayo. Nyuma yo gusinya amasezerano y'imikoranire na Rayon Sport no kuyiha imodoka ebyiri zo mu bwoko bwa Suzuki Swift zifite agaciro ka miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda, kuri iyi nshuro Tom Transfers yinjiye mu mikoranire n'umuhanzi uzwi mu bihangano bya gakondo Intore Masamba. Mu kiganiro na Igihe, Masamba yasobanuye ibikubiye mu masezerano yagiranye n'iyi sosiyete n'icyo agiye kuyifasha mu kumenyekanisha ibikorwa byayo. Amasezerano nta gira ngo haciye nk'iminsi ngahera, nta minsi myinshi irimo, ariko ashobora kuba harimo nk'icyumweru kimwe cyangwa se bibiri. Mbonanye na Tom ari we CEO, ari we muyobozi mukuru. Tuganira nk'abantu baziranye, ariko noneho nza kumubaza hanini icyo Tom Transfers ikora, arabinsobanurira neza, nsanga narakererewe. Ndambwira rero jyewe nta n'ubwo uyu munsi urenga, icyo gihe twari twahuye nka saa 12. Bukeye bwaho mu gitondo ibyo nifuzaga nahise mbibona. Rero kugira ngo mbone imodoka nziza, afite amamodoka menshi cyane, hanyuma noneho bukeye bwaho ndayibona. Ayo masezerano rero ni meza nayo na kugira ngo nanjye nzashyireho akanjye nk'umuhanzi uzwi ufite benshi bankurikira, ushobora kugeza Tom Transfers ku rwego rwiza, aho noneho nkangurira benshi bashoboka kugira ngo bashobore kugana iyi sosiyete yazanye ibintu byiza. So kuvuga rero amasezerano harimo details nyinshi cyane, wenda nimukenera byinshi bazabibasobanurira, ariko nkanjye cyane cyane ndebera ku cyo nzamarira Tom Transfers, kijyanye cyane cyane no kwamamaza ibikorwa byabo ahantu hose ndi, yaba muri za interviews nkora, yaba mu bitaramo nkora, yewe n'akarusho yaba no mu biganiro by'inshuti turi aho ngaho tuganira, hanyuma nkajya mbicishamo mbabwira nti hari n'ibi mudafite, wenda mwifuza, dore ahantu mwajya. Twabiganiriye tureba ko twazakora nk'indirimbo igendeye cyane cyane mu n'ibyo Tom Transfers ikora, ariko icyo gihe ndakeka ko atari yo yenyine muhanzi ufitanye ayo masezerano na Tom Transfers. Tuzegerana turebe icyo twakora cyiza, noneho cyajya gifasha, yaba na background yo mu atanze za interview, yaba no kuyamamaza. Azaganira n'abandi bafitanye amasezerano bari muri iyo line nk'iyanjye ivuga Tom Transfers gusa n'ibikorwa byayo bijyanye n'iby'amamodoka, kuyagurisha kandi kuyagurisha ku giciro cyiza, hanyuma bijyanye n'amapartement, ifite amamodoka, ifite amapartement bakodesha, ifite garage izo modoka
déjà garage bihari kugira ngo yizitunganye ifite supermarket bafite restaurant bafite kandi si no muri Kigali gusa bigiye kwaguka twahoze tunaganira yuko wenda byanabana na byiza anuguruye n'amarembo mu bihugu duturanye naho hose akagera kuko service arimatanga ari ikenewe koko henshi ubu ngubu ni ndasa nkaho ndi ambassador wa Tom Transfers urumva rero ayaba wowe cyangwa nabandi bakenera izo service bakenera amazu bakenera imodoka bakenera aho baruhukira muri restaurant cyangwa se bakenera garage nzima nziza ifite abahanga amaze kwisura bisufise lumako banampamagara noneho giye nkabarangira aho babona izo service nziza abenshi bari hanze babibaza sinzagera mu Rwanda bambiye ko mu Rwanda ibintu byose bihenda sinzizo information bazikura imodoka kwikodesha ntibibaho birahenze amazu kuyabona niki ni ibintu bibitangaza ugahita noneho ubasobanurira byoroshye turabifite turuko bizagenda amasezerano arimo ibintu ibice bibiri harayuko ndi kumwe nabo mu buryo bwo kubana neza ni company aze nk'umuntu ugomba kuvuga ibyabo hari nuko noneho nandi yanditswe wenda harabandi bazabikohaguma kuba mu nyandiko bien sûr ibyo ngibyo ababishinzwe bari muri marketing bari muri communication bo bazabibabwira muri rusange ariko hari n'igihe gye nta nayatekereza kubera ko it's like ninko mu rugo ashobora kuba umwaka umwe nka renovate n'uwo mwaka utara kuyasesa byo ntibishoboka kuyasesa byo ntibishoboka wenda ndabizi ko ariko bemera ariko no kubabwira ko harimo flexibility iri ku rwego rwiza ku buryo amasezerano nange ntaramenya ngo azarangira ryari kindi nacyo kiza gihe nakunze nuko muri yo service deja mfite nk'imodoka bampaye ariko igihe cyose nashaka imodoka irenzeho nagiye gukina Kibuye nagiye gukina Cyangugu shora kuza ngafata imodoka iremereye nini ubwo urumva iyo cooperation ubwo bufatanye wabukura he ni muri Tom Transfers voilà nagira abashitsi sindinde gushakisha ikintu biki baf umwanya ngahamagara nti nagize abashitsi ubwo bakaba bahaye appartement bakaba bahaye service zose iyo urebye muri Tom Transfers aho bibera byiza nuko zose urazibona zikenewe cyane cyane umuntu wese yakenera mu buzima bwe amarembo aruguruye muri Tom Transfers ni amarembo aruguruye nibagire bwangu baze izo service zose nagiye mvuga zirahari kandi mu buryo bwa buri flexible bushobokera uwo ari we wese baje rero baze bagira imodoka nziza bagira imodoka iri treat neza bahabone garage nziza bahabone ibyo byose nagiye mvuga bya bafite nashikariza cyane ko baza benshi kandi ntihagire umuntu witinya ngo mfite makeya ngo meza cya oya ayo makeya muri Tom Transfers icyo nabakundiye ntayo basubiza inyuma umuyobozi ushinzwe imenyekanisha bikorwa muri Tom Transfers Ngiriho Nsanga Jean Damascene yavuze ko yamasezerano bagiranye na Masamba bagitezeho byinshi mu mukurushaho bagitezeho byinshi mu kurushaho kwagura ibyo bakora na serivisi batanga zikamenywa na benshi na Tom Transfers twegera abo ba opinion aba superstar abantu bafite public kugira ngo tubanyuzemo bya bikorwa byacu bibashe kugera ku bandi
ni muri urwo rwego rero masamba nka agent cyangwa se umuhanzi umu artiste mukuru mukwe ababwiye twaraganiriye tumaze iminsi tuganiriye byo rero twaganiriye tukemerana no gukorana nawe nuko koko twabonaga ko hari afite potential mu murongo wacu dufite by'umwihariko muri marketing ubundi umuntu wageze muri Tom Transfer nkuko natangiye mbivuga umuntu wageze muri Tom Transfers na abayageze muri famiye ubundi usibye nyine byayo nibyo kubahereza ngo amategeko gushyira ama article y'igihe y'uburyo contract irangira ariko ubundi ntabwo tujya twifuza ko hari uwageze muri Tom Transfers tuburu ko tugumaho kurinda urugeza no ku mukiriya waguze imodoka iwacu tugumana nawe ntabwo nta muri Tom Transfers nta muntu ujya uzamo ngo tumubure Tom Transfers yaje mu gihugu the founder cyangwa se wazanye igitekerezo ngira ngo buriya ibintu byose gitangira ari igitekerezo cyabaye cyiza Munyaneza Thomas ni umunyarwanda wabaye hanze imyaka myinshi ariko aza kugira iki gitekerezo akorera I Burayi ngo yari muri Rwanda de yumva impanuro yumva ndeka mvuge ngo marketing y'umukuru w'igihugu yararimo ko abwira abanyarwanda batari mu gihugu ababwira ibyiza amahirwe hari opportunities hari mu gihugu His Excellency ubwo yaganiraga nabo 2018 aravuga ati noneho izi opportunity umukuru w'igihugu atubwiye hano n'amahirwe mfite hano ama connection mfite ubumenyi mfite nibwo rero yaje hano mu gihugu 2019 atangira ari muri transport ya gukodesha abantu ku bijyanye na self drive cyangwa kwitwara ukaza ugafata imodoka ukajya muri gahunda zawe iyo service noneho yo kugura no gukodesha imodoka irahama irafatika hahita noneho hakurikiraho urumva nimba hari abantu baje urumva abantu bakodesha imodoka cyane nombre y'abantu benshi bari diaspora kuko ari naho bari bamenyereye izo service bakaza bagera mu gihugu bakabona bamwe na bamwe ntibabone ama apartments yo kubamo meza hanyuma muri bya bitekerezo kwa gutekereza shyiraho igitekerezo cyo noneho cyo kugira ama apartments so apartments ziba ziravutse umuntu akaviburayi akaza akabona imodoka agahita abona na apartement nziza nko mu ma apartement nari ndimo mvuga urugero nkangaha twicaye ni imwe mu nzu za Tom Transfers iyi ni inzu ya Karatom 4 cyangwa se Karatom 4 urumva hari Karatom 1 Karatom 2 Karatom 3 Karatom 4 aha ngaha niho twicaye kandi ngira ngo murabona ko ni ahantu heza uraza ukicara ugahatuje ugakora akazi kawe neza utuje iyi Karatom 4 ahantu turi ni Kicukiro abantu benshi ushobora kuba bazi aho bita Ronador cyangwa se uvuye Sonatibe ukagera Simba Supermarket ukamanuka umuhanda usa nk'aho ujya kuri paruwasi utaragera neza Ronador so naho ngaho ni icyo gice Karatom ya kane cyangwa Karatom 4 iherereye ariko yaba yicaye muri apartement akagira ibyo akenera
ibyo akenera rero hahita havuka igitekerezo cya supermarket. So bya za product ziburaye akeneraga kuko urumva nakubwiye ko Munyaneza Thomas ari umuntu wabaye iburaye imyaka myinshi abazi iby'abantu bakunda gukenera. Ubwo rero havukamo Nayeri supermarket. Urumva hatangiye dukodesha tugurishije amamodoka tugeze ama apartment noneho abari muri apartment bibaye ngombwa ko bakenera product zo muri supermarket hahita havuka ntuze supermarket kugira ngo za product bakeneraga bazibone. Imodoka rero zikodeshwa n'izigurishwa bumva zimaze kuba nyinshi dutangira kwibaza ngo se zirakora gute noneho. Ahita havukamo igisubizo cya Taris Spare Parts Garage. Aho noneho za modoka tugira abahanga bamaze guhugurwa n'aho imodoka zituruka hahita havuka igaraje. Muri izo serivisi zose tuvuze yaba izo kugura no gukodesha imodoka urumva ntabwo waba ufite izo modoka ngo ntugire ahantu zikoresha. Urumva niba umaze kugira apartement harimo abantu bakenera produit rimwe na rimwe bibavuna kugira ngo baruhure mu mutwe na za serivisi abone donc package nzima havutse Nayeri noneho bagahita bavuga ati ariko se noneho ko ibyo byose izo supermarket zihari nidukenera kwidagadura se nidukenera kugira aho tumitinga n'abantu tukaganira n'abantu hahita havukamo coffee shop na bar na restaurant. So urumva rero umuntu wageze muri Tom Transfers service nkenerwa hafi zishoboka zose arazibona. Murakaza neza murakaza neza muri Tom Transfers murakaza neza ibyo mwifuza byose nk'uko nabibabwiye ukuri birahari murakaza neza muri Tom Transfers.